Ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Amasezerano y'Imana yacu we, iyo wamaze kuyahabwa nshuti yanjye, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Oya ntabwo azahera azaza we, oya ntabwo azahera azaza, oya ntabwo azahera azaza, oya ntabwo azahera azaza. Ngurumva ngo naguye, ngo nanywe inzoga, ngo nasambanye, ngo rusengero bararufunze. Ye oya oya oya, garukiraho garukiraho garukiraho, uramenye urusengero ntabwo rwafunzwe. Amasezerano y'Imana we, iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Amasezerano y'Imana yacu we, iyo wamaze kuyahabwa nshuti yanjye, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Oya ntabwo azahera azaza we, oya ntabwo azahera azaza, oya ntabwo azahera azaza, oya ntabwo azahera azaza. Haleluya! Imana ishimwe. Amasezerano y'Imana, amasezerano Imana yaguhaye, ibyo wavuganye n'Imana, haba mu buhanuzi, haba mu nzozi, haba mu iyerekwa, ahantu hose wavuganiye n'Imana, ni ukuri ntabwo azahera azaza. Ngo isi nubwo yavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano we. Imana ishimwe. Isi nubwo yavaho, ijuru rikavaho, uwizera Imana, uwizera Imana ariko Imana azabona amasezerano Imana yamuvuzeho. Rekeraho kwitotomba, rekeraho gutuka Imana, rekeraho kurakarira Imana, rekeraho kumva ko Imana ibeshya. Ni ukuri zarabone dai, turi abagabo baguhamya ko Imana itabeshya. Imana ntabwo ibeshya ndi. Imana iyo ivuze no gukora irakora. Imana iyo ivuze irasohoza. Ngo nubwo ijuru n'isi byavaho, ariko uwizera labone dai, uwizera azabona amasezerano y'Imana. Isezerano ryawe n'Imana uracyarihagazeho, uracyaritegereje, uracyafite ukwizera, cyangwa waranamutse? Amasezerano yawe n'Imana uracyayahagazemo. Haleluya! Ndagira ngo rero uyu mugoroba nkubwire ngo Imana Data wa twese, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, Imana itabeshya, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, niyo kwizerwa kandi niyo yavuganye nawe, ni nayo yavuganye nanjye, ni nayo yavuganye n'uriya. Iyo Mana yigirira icyizere. Wari uzi ko Imana idakora nk'abantu? Wari ubizi ko Imana idakora nkawe? Wari ubizi ko Imana idakora nkanjye? Umwana w'umuntu yagusezeranya ejo akaguhinduka, ariko Imana Data wa twese yo mu ijuru ntabwo igihinduka. Nzanye ijambo rikubwira ngo tegereza Imana, ni ukuri icyo yakuvuzeho no kugikora izagikora. Nta jambo na rimwe Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yavuze ku buzima bwawe ritazasohora. Uko niko kuri, uko niko kuri kw'ijambo, uko niko kuri kw'Imana, uko niko kuri kw'ijambo. Nta jambo Imana yakuvuzeho ritazasohora, kereka niba ntaryo wibitseho. Ariko niba wibitseho isezerano ry'Imana, nubwo isi n'ijuru byavaho, isezerano ryawe uzaribona. Niba warabwiwe isezerano ry'ubukwe, uzabukora mu izina rya Yesu. Niba warabwiwe isezerano ryo kubyara, uzabyara mu izina rya Yesu. Niba warabwiwe isezerano ry'inzu, uzayibona mu izina rya Yesu. Niba warabwiwe isezerano rya bizinesi, uzayikora mu izina rya Yesu. Niba warabwiwe isezerano ryo kuba umuntu ukomeye, uzaba ukomeye mu izina rya Yesu. Niba warabwiwe isezerano ryo kuzenguruka amahanga, uzayazenguruka mu izina rya Yesu. Turabagabo bo kubihamya. Niba warabwiwe isezerano ry'abana bafite ubwenge bazaba abayobozi mu gihugu, bazabigeraho mu izina rya Yesu Kristo. Niba warabwiwe kujya kurangura hanze, ukazana amakontineri y'amamodoka, bizaza mu izina rya Yesu. Kubera yuko Imana Data wa twese yavuganye nawe, ari Imana itabeshya, ari Imana ivuga igakora. Niba warasezeranijwe gukira ubwo burwayi, uzabukira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Niba warasezeranijwe kuva ku mwuka w'uruzerero n'icangiro, bizakuva mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Niba warasezeranijwe akazi keza, uzakabona mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana Data wa twese, Imana yo kabyara yo gaheka, Imana y'amahoro. Oh, haleluya. Imana ni nziza nshuti. Imana irakora, Imana irakora. Reka nkubwire, nako gasura ufite no kubera Imana. Iyo ataba Imana ntabwo uba uri mu mujyi wa Kigali. Yataba Imana nta nubwo uba uri Butare. Yataba Imana nta nubwo uba uri Burayi. Yataba Imana ntabwo uba uri muri Amerika. Yataba Imana, yataba Imana. Icyo Imana yakuvuzeho, nubwo bagisibisha gome yakorewe mu kihe gihugu, ntabwo gishobora gusibama. Uko niko kuri kw'ijambo, ntabwo cyasibama, kubera Imana ishobora byose, ari Imana itabeshya, ari Imana ivuga bikaba. Haleluya. Kandi yategeka bigakomera. Komeza uyigirire icyizere, komeza uyinambeho, komeza utindane nayo, komeza ugendane nayo, komeza utelefone ijuru, komeza uyibutse. Nasomye ijambo rambwira ngo yemwe abibutse Uwiteka, ntimugahweme, ntimugacogore, mujye muhora mukomanga, muhamagara, kugira ngo isezerano ryanyu ribashe gusohora. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Ezekiyeli. Ezekiyeli ibice 36. Ezekiyeli ibice 36. Ezekiyeli 36 umurongo waho wa 20 ngo nuko rero ubwire ab'inzu ya Isiraheli, ubwire ab'inzu ya Isiraheli uti umva uko Umwami Imana ivuga ngo si ku bwanyu nzabikorera mw'ab'inzu ya Isiraheli mwe, ahubwo ni ku bw'izina ryanjye ryera. Amen. Sinari maze kukubwira ngo tindana n'Imana, sinari maze kukubwira ngo amasezerano Imana yaguhaye izayasohoza. Ijambo rikubwiye ngo iki? Ngo nuko rero mw'ab'inzu ya Isiraheli, nimwumve uko Uwiteka umwami Uwiteka Imana yanyu ivuganye namwe, ngo izabikora. Oh la bonne draisire glory, izabikora. Kandi ntabwo izabikora ku bwanyu, ahubwo izabikora ku bw'izina ryayo ryera. Bivuze ngo iki? Hari ukuntu tuba mu masezerano ejo tukayavamo, hari ukuntu ducika intege. Wari uzi ko hari igihe Imana ivugana nawe isezerano, okay, ukaritegerezwa ngo n'ejo kandi sejo. Yesu ashimwe cyane. Aburahamu yahawe isezerano ariko yabonye ryasohoye ageze mu zabukuru. Yesu ashimwe. Gusa icyo nshima Imana, ntabwo amasezerano yacu y'uyu munsi ntabwo atinda nk'uko y'abakera yatindaga. Sinzi impamvu, ko niko kuri, kandi Imana ishimwe cyane. Isezerano ry'Imana yavuganye nawe yaguhaye, uzagwagwana, uzacaha, uzakora ibi, uzarira, uzivumbura, uzakora iki, ariko Imana ko ari inyembabazi, Imana kuko idakora nkatwe, Imana kuko itareba nkatwe, Imana kuko atari umuntu ngo ibeshye. Ni ukuri isezerano yavuganye nawe izarisohoza. Uzi ko hariho igihe ubaho waranabyibagiwe. Haleluya. Wajya kubona ukabona ngo isezerano ryitereyemo, ukavuga ngo ye Mana yanjye, uzi ko iki kintu Imana yakimbwiye none kirasohoye. Yo, ugashima Imana. Kandi umva nkubwira kandi kantu, nanone ushobora guhabwa isezerano umwaka ugashira ukavuga ngo Imana yarakubeshye. Ubu ndabaza abantu benshi birirwa bavuga Imana irabeshya, Imana ntikora, Imana ni ingome, Imana. Reka nkubwire, ibyo ngibyo uzabivugire ngewe ahantu ntari, twumvikane. Wowe unkurikiye, wowe uhora unkurikira kuri iyi cano y'Impuhwe z'Imana TV, tubyumvikaneho nge nawe. Umuntu uzavuga ko Imana yanjye yo mu gihugu cyo mu ijuru yaremye isi n'ijuru, igahanika ijuru nta nkingi ishyizemo idakora, uwo rwose umva azacukubira nanjye, kubera yuko njyewe uyu nguyu mureba nabeshejweho n'isezerano ry'Imana, nabayeho kubw'isezerano, nkurira mu isezerano, ngejeje iyi myaka mfite uyu munsi ndi ku isezerano ry'Imana. Imana ngo izabikora, izabikora kuko atari wowe wanzu ya Isiraheli we y'uyu munsi. Ngo nuko nimubwira ab'inzu ya Isiraheli ngo Uwiteka umwami Uwiteka aravuze ngo nzasohoza icyo nakuvuzeho, nzasohoza icyo navuganye nawe. Icyo twavuganye uri kizabonwa hakigendwa, icyo twavuganye uri Samatari hakigendwa, icyo twavuganye uri Kadeshi hakigendwa, icyo mwavuganye uri Kanyarira hakigendwa, icyo mwavuganye usinziriye wiyoroshe mu nzozi, icyo mwavuganye uri mu cyumba ahantu runaka, icyo mwavuganye ahantu hose wahuriye n'Imana. Reka nkubwire, hari abantu ndongo niba navuga ngo batuwemo n'umwuka satanike, n'umwuka w'abadayimoni, ngo naranditse, ngo senda, ngo zaruzuye, ngo sinshaka no kubyumva. Byihorere, byihorere we kubyumva, ariko iyo agenda yijugunya, ariko nubwo wayijugunya muri tuwarete, Imana izasohoza icyo yavuze. Kuko atari umuntu ngo ibeshye. Nubwo wayihamba, Imana izaharanira icyubahiro cyayo, igusohoreze icyo yakuvuzeho, kubera ko izabikorera kugira ngo yubahishe izina ryayo ryera. Izina ry'Imana rirera, izina ry'Imana yacu ntabwo ribeshya. Imana yacu ni seriye, Imana yacu igendana n'abaseriye, Imana yacu ibana n'abaseriye. Nyemerera ugendane nayo. We wari wacitse intege, iyongeremo indi mbaraga, usenge. Wenda nubwo gusenga bisa nkaho bigoye muri iyi minsi, ariko burya urusengero rwa mbere ruba mu mitima yacu nshuti. Urusengero rwa mbere ni mu mutima wawe. Ngo urumva ngo naguye, ngo nanywe inzoga, ngo nasambanye, ngo urusengero bararufunze. Oya oya oya, garukiraho garukiraho garukiraho. Uramenye urusengero ntabwo rwafunzwe, muri twebwe harimo insengero z'Imana. Mu mitima yacu niho insengero zituye. Nugwa kuko bafunze inzu, amen, n'ubundi uzaba usanzwe udahagaze. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Nubwo ngo bafunze ahantu inzu runaka yahuriragamwo abanyamasengesho, n'ubundi uzaba usanzwe udahagaze. Umuntu uhagaze, umuntu ukomeye, umuntu ufite muri we Imana, umuntu ufite ijambo muri we, umuntu uzi isezerano icyo rivuze, umuntu uzi isezerano ryamukuye, umuntu uzi ibyo yavuganye n'Imana, ntabwo ushobora kugwa ngo bafunze urusengero. Mana ishimwe, haleluya. Ubu se nujya muri saro yawe ugapfukama ugasenga, ntabwo Imana izakumva? Nupfukama imbere y'igitanda cyawe saa 9 ugahamagara ijuru, ntabwo Imana izakumva? Reka nkubwire, hari ibintu Imana ikora abantu bakitotomba, ariko burya rimwe na rimwe biba bikwiriye kwibikora, biba bikwiriye kwibikora kugira ngo umuntu wese yirwaneho, kugira ngo umuntu wese yijajabire. Iki ni igihe cyawe rero kugira ngo wibuke ngo agenda yanjye. Reka nkubwire, ngewe agenda iruzura, nkafata indi nkayibika, igihe kikazagera nkafata agenda yanjye nkagenda mvivura ibyo Imana yakoze, nkavivura nkavivura nkavivura, nkavuga ngo yewe, uzi ko amasezerano ashize Imana yampaye yose, ya masezerano Imana yampaye yose narayabonye. None ko amasezerano ari uburinzi, ko iyo ufite amasezerano burya ubushinganye, ndabigenzane. Icyo gihe nkatangira nkajya kuri maviyoroje, nkajya gutabaza ijuru, ikongera rikampa iki andi masezerano kugira ngo ngende muri protection y'Imana. Haleluya! Humura, humura, wicika intege, ibutse Imana amasezerano, senga uyibutse, utitirize, nukuri iraza kubisohoza kugira ngo yubahishe izina ryayo ryera. Icyo yakuvuzeho no kugikora, yiteguye kugikora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Shalom.